Nisemo guhoranyizwa ngashingwa mu gakiza ke sinzava. Ni umusozi dusenga tumanuka kuri bishyizweho iherezo musozi naboneyeho kamera rero nkuko wanesheje hari twe twenyine haleluya uwiteka imana ahabwa icyubahiro muraho neza yego nawe waje gusenga se yego Yesu ashimwe ahimbaze nka rero watwe izina rya Yesu haleluya ateka Alone si edone nubwo twaca mu gikombe cy'igicucu cy'urufu mubyayi nubwo abantu bakwanze abandi bakagukura kiranuka TV ubuhamya ubutumwa bwiza n'impuguro z'ijambo ry'Imana nta handi wabisanga ni kuri kiranuka TV no musozi witwa bishyizweho iherezo tugiye kuri bishyizweho iherezo Ni wa mwanya mwiza wo gusenga tujya dufata tukabangureka tugende dusengere mu misozi hirya no hino rero nishimiye kubaha ikaze kuri Kiranuka TV najyanye n'ibikoresho byanjye ni ku musozi witwa birarangiye cameraman ndagira ngo tugendane mu izina rya Yesu Mistemo guhoranyizwa ngashingwa mu gakiza ke sinzavayo atandekuye misemo guhoranyizwa ngashingwa mu gakiza ke sinzavayo natandekura n'umusozi witwa bishyizweho iherezo uyu musozi nawusengeye mfite icyifuzo cyo gushaka kamera imana yo kabyara impereza kamera navuze ngo rero ngomba gufata umwanya mwiza najya kuri bishyizweho iherezo imana ibampera umugisha imbere hari kugakati sozi rero nawusengeyeho mu izina rya Yesu ndavuga ngo ndashaka kamera nyivuga ngo ndashaka kamera imana yo kabyara icyo giye ahangaha mubona imvura yarahadukubitiye ihaduhera mu gitondo kugeza nimugoroba ariko ndashima Imana ko nahakuye igisubizo cy'iyi kamera ni ku musozi witwa rero bishyizweho iherezo ni umusozi abanyamasengesho bakunda guteraniraho no muri aka gace k'ibyumba urenza aho bita ku mazi y'ibyumba ukazamuka ruguru niho twaje rero nishimiye kubaha ikaze mu bihe byiza byo gusenga turi buze kugirana namwe hano kuri uyu musozi ndaza gusengera ibyifuzo bitandukanye ndaza gusengera abantu imana yaciyemo barangiza bakama kamera ndaza gusengera ibintu byinshi cyane ndaza gusengera abakobwa babohoke ndaza gusengera abafite amakwe ubukwe bwabo buzagende neza harimo mwene data uri Bujumbura mu Burundi uzakora ubukwe Bujumbura mu Burundi yamaye icyifuzo nawe cyo kumusengera nawe ndaza kumusengera ndaza gusengera abantu b'ingeri zitandukanye ndaza gusozanya namwe imana itanze imbabazi ndaza gusozanya namwe imana itanze gukiranuka kwayo kwera kwerera mu ihema ryayo ryera kuri uyu musozi witwa bishyizweho iherezo ndaza gusabira abantu bajye bakora ibikorwa by'urukundo ndaza gusabira abantu bajye badushyigikira mu bikorwa byacu byose bya buri munsi ndaza gusengera abakanze subscribers kuri channel ya Kiranuka TV turaza gusenga imana ikorane natwe imirimo n'ibitangaza kuri uyu musozi ibyawe bikugoye bishyirweho iherezo ibikunaniza bishyirweho iherezo cameraman wanjye turi kumwe ni umusozi mwiza ni umusozi naboneye igitangaza babyeyi imana yakoresheje isengesho twasengeye kuri uyu musozi ryakoze igitangaza ni ku musozi witwa rero bishyizweho iherezo ndagendana na cameraman wanjye nimugira ikibazo bishyizweho iherezo mananduburira amaso yanjye ku misozi mbegutabarwa kwanjye kwava he mubimbwire kuwiteka niho guturuka ku mana yaremye ijuru n'isi kuwiteka niho guturuka
kumana yaremye ijuru n'isi nizemera kw'ibirenge byawe biteguza ikurinda nabwihunikira ntisinzira imana irinda abisiraheli ihori rimaso ntisinzira mwamenyereye yuko abandi baba bazamuka imisozi ariko twebwe murabona ko ni umusozi twe turi gusenga tumanuka nubwa mbere mubonye umusozi dusenga tumanuka ni umusozi turi gusenga tumanuka nituza no kuzamuka nabwo turaza gukomeza dusenga ariko imana y'amahoro ibampere umugisha mwinshi imana ibampere umugisha nahangaha ni ku musozi witwa bishyizweho iherezo ubwo bishyizweho iherezo nta kindi ni byifuzo byawe ndashaka yuko bishyirwaho iherezo mu izina rya Yesu ibyari bikugoye hatavuyemo na kimwe bishyirweho iherezo mu izina rya Yesu Kristo ibyari bikugoye bishyirweho iherezo ibyagukandamije bishyirweho iherezo ibyifuzaga kukorwa n'isoni bishyirweho iherezo komeza nta kibazo ujye imbere yanjye kamerama komeza ujye imbere yanjye ntacyo bitwaye bishyirweho iherezo ibyakunanizaga bishyirweho iherezo muvandimwe mukobwa muhanuzikazi mushumba ibyakunanizaga bishyirweho iherezo kameramani ntacyo bitwaje agenda nahindukiza kamera namwe mugenda mundeba muri ibi bihe byiza byo gusenga ndashaka kuvuga ngo Imana ibishyireho iherezo Bibiliya yarambwiye ngo amajwi y'amazi menshi umurabo ukomeye uri hejuru y'inyanja uwiteka ubiri hejuru ubirusha wowe imbaraga Imana igushyirira iherezo kubigutoteza Imana ishyira iherezo kubikunaniza ni umusozi witwa bishyizweho iherezo bishyizweho iherezo yimura imisozi itabimenye n'ubwa mbere mubonye umusozi dusenga tumanuka dusenga tumanuka abandi basenga bazamuka ariko uyu nguyu wa dusenga tumanuka mu bihanamanga mu bihuru hose muri kubibona nizere ko muri kubibona nimugira ikibazo twe turaza gusengana isengesho ry'umwuka wera turaza gusengana isengesho ririmo imana nge ndabamanuka n'umusozi witwa bishyizweho iherezo ibintu byo guhora tuzamuka imisozi gusa bibana ngombwa ko asenga umanuka Imana ibishyireho iherezo mu izina rya Yesu. Kamerama ibyawe bikugoye Imana ibishyireho iherezo. Ku buzima bwawe Imana ibishyireho iherezo. Ku buzima bwanjye Imana ibishyireho iherezo. Hari ibintu byinshi bikugoye mubyeyi, hari ibintu byinshi bikugoye muvuga butumwa. Kuri uyu musozi ndashaka kuvugana n'ubwoko bw'Imana. Imana ibishyireho iherezo. Twagiye. Ndabirakariye. Imana ibishyireho iherezo. Buga katinza ko ni umusozi dusenga tumanuka kuri bishyizweho iherezo musozi naboneyeho kamera musozi Imana yakoreye igitangaza kuri bishyizweho iherezo ume kunesha rero nkuko wanesheje hahirwa uzapfapfira muri wowe Yesu mukiza wanjye mfite ubwuzu nishimwe ngo ndebe inkovu zawe wagize ku bwanjye ume kunesha rero nkuko wanesheje hahirwa uzapfapfira muri wowe Yesu ndimo ndagendana namwe twerekeza kuri bishyizweho iherezo ka ngimbere ya kameramani kuri bishyizweho iherezo ume kunesha rero haleluya nkuko wanesheje hayayaya hahirwa uzapfapfira muri wowe Yesu haleluya ndikumva wagira ngo hari n'abandi bantu bari kuhasengera ariko ntaburi kumva kamerama skwari n'ingoma
Imana ishimwe ndumva kuri bishyizweho iherezo hari nabantu baje kubishyiraho iherezo mu izina rya Yesu ni umusozi mwiza w'abanyamasengesho ni umusozi utarandura ni umusozi utaramenyekana cyane kereka ku muntu ubuguzi kandi uyu musozi ndahamya ntashidikanya ko Imana iri buze kunkoreshaho ibitangaza ibintu bikomeye cyane bitigeze bikorwa n'umuntu uwo ari we wese cyangwa se ubonetse wese mfitanye isezerano n'Imana nkimara kwakira umubatizo w'umwuka wera hari ibintu bikomeye Imana iri buze kuza gushyiraho iherezo ari ibintu Imana iri buze gushyiraho iherezo bitewe n'uko tuje gusengera ku musozi witwa bishyizweho iherezo ni umusozi uryoshye ni umusozi uriho imbaraga z'Imana ni umusozi ukorerwaho imirimo n'ibitangaza biturutse ku Uwiteka ongera ukatinge ntaribi bishyizweho iherezo muri kumva abantu bari gusengayo ayo majwi muri kuyumva fasengifuye nge na Yesu turumwe ubwada fasengifuye nge na Yesu turumwe halitarasiti bene fosi en mando ntangiye gukurwa n'amavuta y'abaririmbyi bari kuririmba Muri kubyumva Fasenge pfu Jena Yesu turumwe Mana ndagushimiye izina ryawe ryera ni rihabwa icyubahiro uri data wa twese mwiza kandi urera urakiranuka uyu musozi najeho menestita allo cinema ushimwe mana uyu musozi ndashaka kukoreraho imirimo n'ibitangaza by'imitima y'ubwoko bwawe mana nakubwiye ngo nje gusengera ababyeyi ndakubwiye ngo nje gusengera ingo ndakubwira ngo by'umwihariko nje gusengera abantu bampaye ubushobozi bwo kugura kamera izina ryawe nirihabwa icyubahiro hari twe twenyine haleluya uwiteka imana ahabwa icyubahiro muraho neza nawe waje gusenga se yesu ashimwe nka rero watwemera se tugafatikanya gusenga yego mana ishimwe ubu ngubu tuvugana ngiye kwifashisha wowe urumva mu rwego rwo gusengera abantu bose b'igitsina gore aha ngaha hari abantu bamfashije mu buryo bwose bamfasha kubona kamera mana bankoreye igitangaza kandi icyo gihe twari twaje muri groupe musengera mu ya groupe icyo gihe isengesho twasenze ryakoze imirimo n'ibitangaza byatumye mvuga ngo reka nsubire kuri wa musozi njye gusengera abantu b'Imana subire kuri wa musozi ababyeyi baboshye babohorwe subire kuri wa musozi abafite inzara n'inyota Imana ibavomerere numva ngize ishyaka numva ngize umwete rero nishimiye kuguha ikaze kanguhe mikoro Haleluya. Uzaje ufashwa n'ushaka kujya utera haleluya. Imana y'amahoro bibiri mubyeyi Imana yaravuze ngo amajwi y'amazi menshi niko umwanditsi umwe yanditse. Aravuga ngo murabo ukomeye uri hejuru y'inyanja. Uwiteka wowe empesta ubiri hejuru ubirusha imbaraga. Dufite Imana mu ijuru ikora imirimo n'ibitangaza. Dufite Imana mu ijuru ikiranukira ahiherereye n'ahatiherereye kandi n'Imana y'imba yaga nyinshi ni Imana itakwirengagiza gusenga kwa ba kwa ba nishinge na rugero
nafashe uyu mwanya nahereye ruguririya ndababwira n'uyu musozi ni umusozi umuntu adasenga azamuka ubwo ni umusozi umusaba kumanuka agasenga manuka abavibonye uburyo twaje mwabibonye Imana ishimwe rero nongeye kumva nesheshwa n'Imana mu mutima nongeye kumva membutse nongeye kumva nakiri imbaraga mu izina rya Yesu Haleluya Alone si edone nubwo twaca mu gikombe cy'igicucu cy'urufu mubyayi nubwo abantu bakwanze abandi bakagukura amaso bakagukura ibyiringiro iseka kwandarika isika gutesha gaciro umuryango ntukumenye abandi nibakwiteho dushimira imana sti ahera Yakutumiye ubuswa mana ishimwe natsa n'ubushobozi ahubwo icyubahiro iracyakora ibirimo n'ibitangaza ariyo mpamvu nshaka kugusengera Imana isitiri Imana igasoza icyo yavuganye nawe Imana igakura umwuka w'inzara ku buzima bwawe Imana igakura umwuka w'ubukene ku buzima bwawe Eni Sharobini ndabona umeze nk'umuntu utagira urugo Atando de before nashaka yuko ngusengera Imana ikaguha urugo ubukwe bwawe twebwe mwa kiranuka TV tukazabutaha Imana ishimwe ufite urugo Ufite urugo? Narwo. Ndasubiramo ufite urugo? Narwo. Umaze igihe kingana icyo usenga? Kuva 2018. Guhera 2018. Yego. Utarabona Imana. Yego. Ndashaka yukubona Imana. Urabyizeye? Yego. Njyewe reka nkubwize ukuri ngo ubuhamya gatoya. Imana yankoreye igitangaza. Yego. Imereza kamera nta munani ngurishije dore ko nta nuwo ngira. Yego. Urumva nikopesheje Imana ikoresha abantu b'Imana bangurira kamera. Imana ishimwe. Urumva? Yego. Rayo ndagira ngo nkubwire ngo wizere Imana na Yesu mwizere. Yego. Nashaka kugusengera. Urabinyemerera? Ndabyemera. Nshaka kugusengera nkabohoza amasezerano y'ubuzima bwawe. Yego. Ndashaka kugusengera Imana ikagukura mu buzima bwo gupfundikanya. Yego. Ndashaka kugusengera Imana igakura kagambane ku buzima bwawe. Yego. Ndashaka ko nanone uri buze kumfasha gusenga tugasengera ubwoko bw'Imana bufite imitima yo gukorera Imana. Hari abantu bamfashije ari nabonaza n'icyifuzo hano kuri uyu musozi navuze ngo aba bantu bakoze igitangaza ku buzima bwanjye. Ndavuga ngo ni byiza yuko Imana yavugiye kibaho isezerano ry'ibyanjye ndibwongere nkatega nkaturuka Kigali nkaza hano ibyumba ngasenga Imana Imana yo mu ijuru ijya yumva gusenga ikumva kwinginga n'ingingira imbere yayo itabare isohoza amasezerano y'ababyeyi isohoza amasezerano y'abagabo isohoza y'abasore isohoza y'abakobwa mu izina rya Yesu uyu musozi Anistirimi nibo ndashaka yuko izina ryawo Imana ishimangira igasoza amasezerano y'imitima y'ubwoko bw'Imana data mu izina rya Yesu ndasenze buri uyu mwanya mamagaye imbaraga zawe mamagaye ubutwari bwawe by'umwihariko ndasengera uyu mubyeyi mu izina rya Yesu ndamwirukanaho imbaraga za karande ndamwirukanaho imbaraga z'ibimwirukankana mu izina rya Yesu Kristo Polestando nahamagara umwuka wera w'Imana ishobora byose ndahamagara gusenga guturutse ku mana Imana imanuka ikore rwana n'ibimurwanya kiranye ibimukiranya mu izina rya Yesu hanistiri bini eshalotando bekotadobi enestina no meyasi esha kenikotado denistirenma uwiteka n'iryo zina ryawe iyo uvuze biraba n'iyo utegetse birakomera shambo ryawe twize rya nisore rya turokopeta shalozenma uruwiteka kanishimwe
ishimwe Mana ni data data uwiteka reka nyimara gusengera uyu mubyeyi ndongera ndasenze kandi mamaga imbaraga zawe sengye imitima y'ubwoko bwawe ari abari muri iki gihugu cy'u Rwanda ari abari hanze y'u Rwanda abari Uganda abari mu Burundi abari mu bihugu byose bitandukanye abo ndabasengeye hari abantu bakoze mu butunzi bwabo barangije mwami bagira icyo bakora ku buzima bwanjye abo ndabasengeye mu izina rya Yesu naho abisi batakwemera abandi ntiwumve ariko ndabasengeye ndabahoza amasezerano y'ibyabo ahangaha narahaje ubohoza isezerano rya kamera yanjye ahangaha narahaje madamu akamuhora utuhereza gutwita ahangaha narahaje uwiteka nahembukira ahangaha narahaje mbabonera amasezerano n'isano ariyo mpamvu nagarutse mwami kandi naje mbere na mbere ndagushimira igitangaza wakoze ukabohora uyu mubyeyi ukamukura muri uriya bakarudaya ukabohora uyu mubyeyi ukamukura mu busambanyi ukamukura mu bupfumu ukamukura mu butiriganya ibyo turabigushimira ndagushimira yuko nanjye wangiriye neza ukanyinda gupfa ukanyigaragariza ukanyitaho dushingiye kuri ibyo wakoze dusengeye abantu b'Imana dushingiye kuri ibyo wakoze turabahoza amasezerano mu izina rya Yesu turabahoza ubuzima kugirirwa neza n'imbabazi by'Imana ishobora byose aho ari byo bigaragara kubera kuri data wa twese mwiza reka witamurure wigaragaze kandi utege kuganze amahoro n'umugisha bituruka ku Uwiteka Imana aba ari byo bibana natwe kandi aba byo bitwigaragariza nzi neza ko wumvise gusenga ko ababyeyi nasengeye bari muri Amerika nzi neza ko wumvise gusenga ko abona nasengeye bari muri Finland nzi neza ko wumvise gusenga ko abona nasengeye bari mu Bufaransa nzi neza ko wumvise gusenga ko abona nasengeye nyiringabo Imana haleluya haleluya Musa wera mbaraga zacu gakiza kacu buhungiro bwacu n'isina rya Yesu hari abantu barotaguzwa bakarota inzozi zidafite umumaro zo ndazisenga Mamaga umwuka mwiza turuka ku Mana mu izina rya Yesu byaba byagiyemo inyatsi nyatsi ndazikuraho mu izina rya Yesu Kristo uri Imana y'ukuri uri Imana yo kwizerwa uri Imana yo kwiringirwa ni wowe uvuga bikora ni wowe utegeka bigakomera uracyari ya Mana uteka we ushimiye ngaho komeza kubana natwe kandi ukomeza kutwigaragariza utwiteho none n'iteka ryose tugushime ko wumvise gusenga kandi ko wigaragaje kandi ko hanyuma y'iri sengesho hari icyo ukoze zinagiye nirihabwa icyubahiro turagiye ugendane natwe tuzamukuzamukane natwe uko wabigambire n'uko wabishatse abari kubisohoza mu izina rya Yesu amen amen Imana ikumpere umugisha yego kandi mwishi kubwo kwemera gusengana natwe tutakuzi nawe utatuzi Imana iguhe umugisha namwe Imana ibahe umugisha Imana ari gushyize ku itangazamakuru yego turasenganye Bino bintu ndabishyira kuri cyane. Hacyo bigutwaye? Nacyo. Rero Imana igwe umugisha. Murakoze. Buriya tuzaganira ubuhamya bwawe. Ushaka ko tuzaganira ku bintu bijyanye n'ubuhamya bwawe no ndumva ikirere cy'umwuka kinyemeza ko ufite ubuhamya. Yego. Ufite ubuhamya. Rero Yesu aguha umugisha. Murakoze. Ewa. Ushaka ko tutaha. Mubyeyi we rero yego abantu witeka zihishura mu minsi mikeya nawe urimo humura Imana ishimwe yego biragaragara ko ubabaye witeka agiye kubabara yego ariko ubundi nko ubuhamya bwawe ho gatoya Imana yagukuye hehe Imana ufite ubuhe buhamya ho gato nje turasenganye niyumvamo kufita ubuhamya yego muraho neza amakuru ni meza wice hano wenyine uri inzu no mubyeyi nazanye aho tugendere n'ubundi turatashye mubyeyi karame uwo niwe mwari mwazanye yego ndi kwibaza nk'igisimba kigusanze hano
byakugendekera gute nta bwoba mfite ikitarandiye nko inzoga nta hasakenda z'ijoro ndi ngenyine wanyweye n'inzoga none se uburayi n'inzoga biragendana yego aha kwa kitandi icyo gihe ubu namenye imana ntago cyanjye aka kabuga rero ni ka kandi ya groupe yanyu bya yibereye yego aha manavuze ni reka mfata umwanya uhagije nze nihererane n'isumba byose yego imana yo kabyara ingirire neza ikora imirimo n'ibitangaza nukuri wakoze cyaruko hari aho wihafata imana niko yego iki kibuga mba mbona muri ko kubyiniraho umudiho mu buryo budasanzwe eh akose narume imana izambabarire iyi groupe umunsi umwe nzayizanemo na kiranuka TV uzaze nukuri dukunda abashyitsi nzaza ko nange mbikundara ibintu bijyanye no gusenga noneho bene hano muri gubyori mu misozi nkuku nguku hano haba hari securite haratuje rwose ni byiza cyane ko hari ibikorwa mujye mugira byintuza byo kujya ahantu ku mugezi ku mazi sibyo ku mazi gusengerayo se kutari gutebuka wadutinye gatinye kamera ikibazo nuko wayitinye kandi urimo niko ngwe nubanze usuhuze n'abakunzi ba Kiranuka TV ntacyo batazagira ngo naguheje kandi si byiza ngwe nubasuhuze humura ntacyo biba bitwaye noze niba Imana yaravuze ngo nzakwamamaza uba wumva wakwamamarira he niko Mraho. Ego. Pepereriko. Yesu nashimwe. Ntacyo bitwaye Yesu niba yavuze ngo nzakwamamaza. Siko bimeze se? Abakwamamaje. Ego. Bakwita ndese? Twazanwa Olive. Ngaho ibaze nk'umuntu witwazanwa. Ntabwo ushaka kwizizana. Ukaze filizoni, zana incherisi. Nyine igira ibintu ikora sibyo? Yego. Karane. Uracyara umukobwa se? Cyangwa uri umufiyemere? Ndi umukobwa. Kada, usakuru uko rya se? Nzaje kutaje ngo dusenge. Naje. Ntabwo twari twaguheje, tutasavuga ngo mwarameje, ngo none ngo munzanye ngo nyuma kandi tutaguheje. Ah, twishimiye kumenyana nawe nk'umunyamasengesho, sibyo? Uri umuhanuzi se? Bwira iki Imana ivuze? Oya. Nta kintu Imana ivuze. Reka ntacyo. Nukuri. Ese nk'uba abakunzi ba Kiranuka TV nta kintu Imana ivuze. Abakunzi harimo abamama bari muri Amerika, harimo abaje gusengera, ababuze urubyaro, abagiye bakora imirimo itandukanye. Nta muntu n'umwe Imana iri kukongora ngo igire icyo umubwiye. Muri abo bose. Ego. Ewe nacyo zaninga afite isoni zo guhanurira abantu reka twitahire bakunzi ba Kiranuka TV rero murabona yuko twari twibereye mu bihe byiza byo gusenga twagize umwanya uhagije wo gusenga murabizi ko twaje mu gitondo cya kare ariko twagize umwanya wo gusenga mu buryo buhagije zaninga rero ikibazo yarari gusengera muri gobyori yiwe yanga kwivanga natwe zani ndashaka kuzasengana naye kuko uyu nguye anyungure ko si wanyungure ko ari umuhanuzi yakuvuze yakumbwi ibaze kuba uri umuhanuzi urumva warangiza ntuze ngo umanure nari nzi ko niteguye ubuhanuzi buturuka ku Mana ngo gukizane yongoreye oya tubwire ukuntu wongoreye nakubwiye ngo ntabwo yari yakuntumyeho ariko igikuvugira ukuntu umaho nzaguhanurira igikuvugira yego igishukuri ukavuga n'indi sawa nzajya agenda mbavumbura kandi n'uyu mubyeyi nawe nubwo yanyitsimbyemo turi gusenga nagiye kumva ukuntu bigenze ngira ngo nawe agiye kuvuga Imana ivuze ahubwo ninduhe kuvuga ndahire nukuri uyu ubu byarangiye kuvuga se kameramani wanjye nawe Imana imuhe iki
Imana imuha umugisha. Imbaraga ni iki? Namavuta. Ni ukuri Imana imuha umugisha, imbaraga n'amavuta. No kubigumamo, ndishyize akababaro, nibyo yifuza byose. Imana izamuhe n'ubugingo. Mana urabizi ko nari navuze ngo iyi kamera nzashaka umunsi nyizane hano nsengera abantu mpakorera ikiganiro ndagushimiye yuko wanshoboje kuhakora ikiganiro mumeze neza bakunzi banjye Imana ibambere umugisha ntibirangiye ugiye kuri televiziyo Imana ntiyari yarabivuze ariko mwibaza ubu hari abantu barara aha ngaha basenga none se tuhamaze iminsi ingahe isuku kuva ku cyumweru Mwebwe niriya groupe muhamaze iminsi itatu. Yesu Kristo. Mutahava? Yego. Ubwo se murya muti. Nabonye n'amahema mu wamwayazanye. Mukiyorosa. Turya tugeze mu rugo. Si ubwa mbere mubonye umusozi. Usengerwa abantu bamanuka bataha bakazamuka. Ndimo ndabaza abakunzi bo kurikirana kati. Ni ubwa mbere. Ariko Imana ishimwe kikoze imirimo n'ibitangaza hanyuma abakunzi banjye ronda bashimiye Imana ibaho umugisha abo twasenganye n'abo twasengeye uyu mubyeyi bamwita ngira wiyibutsa abantu nyirabizeye Imana Josiane nyirabizeye Imana Josiane umuhanuzi zani nka uyu munsi yifashe zani wifashe wirarire ndabeshya ntabwo nifashe mumere mikora avuga uburyo atifashe ntabwo nifashe ubwo niko Imana yashatse ariko ubutaha tugiye gutegura amasengesho y'iminsi itatu tuzaza tukayasengana n'abakunzi ba Kiranuka TV ukabahanurira ndasenze mu izina rya Yesu Imana izagutume ku bantu byakiriye Imana iguha umugisha ndabyatuye umutumishi wa Bwana Imana izamutume hehe ku bantu zagutume kuri cameraman kuntumeho igutume no kubakunzi bakiranuka TV twese muri rusange rero ndabashimiye ko mwafatikanyije natwe mu bihe byiza byo gusenga Imana ibamere umugisha sibyo kandi baho umugisha w'amajya n'amasa ariko hari umuntu wavuga ngo zani nka nubwo atahanuye ariko ndashaka nimero ye waduhaye nimero yawe zani ukazahanurira abana nta kibazo 0781 0781 2563 hanyuma mera mikoro uyu mubyeyi nawe atange nimero ye hari abantu bavuga ati bano babyeyi bafite umuhate wo gusenga abantu bifatikanyije na Ezechiel bakadusengera Imana imuha umugisha ariko ndashaka kuvugana n'uriya mubyeyi atanga nimero yabo 0781 6 17178 Izo nizo nimero zanyu. Yego. Umuntu washaka ko musenga naturutse Kigali yababona. Yego. Anabahamagaye mwamufasha gusenga. Yego. Ngenda bashimiye nimero yange murayibona munsi iki kiganiro. Ibisigaye data twese duhana umugisha. Ciao ciao. Murakoze cyane. Namwe murakoze. Yego. Ubwo byaba